Ndyame ndebe we. Ayiwe, nabyo biranze. Ayiwe, ayiwe. Kirandiye, kiranjugunye we. Yuko data we, kiranjogonye umubiri wose. Ayiwe. Nakunze Kigali, nabaye i Kigali. Mbega ukuntu kiryana we! Yewe, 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 yewe. Our prayer. Wumve isengesho ryacu. We are your children. Kiremewe ugiyumvirira ishyano ryo mu kwa kabiri. Tanyomora muri iyi guma mu rugo, kandi aribwo mba mubonye. Ariko Mana yanjye we, kirange kikanjogonyora umubiri wose, cyagera mu rukerera noneho kikarushaho. Mana we! Ndeba ugenda uri muri aya ngaya, ibyo ni ibiki? Muranyumva? Ubu ishyano nikora aha ngaha urarize. Ese niko naraye numva urarusemeka, warara gusemeka? Ngo nseme? Ninde guhomboye se? Oroha nze. Ariko nsubiramo ijambo umaze kumbwira ngo naraye ngira wa mugabo. Narinje narwambaye, none nibyo yo abubububu, ndebera yego, nibyo ngibyo hari umururije. Cyonyine nahubatse amazu, uramamodoka, nta wundi mujyi wigeze ukundutira. Kigali, ndagukumbuye. Aya, oh, aya, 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 Kigali. Waya, waya, Kigali. Ndibuka Chez Lando naruhukiraga Kigali. None dore cyamenetse, cyamenetse. Uzi ukuntu mama ararabyine? Wahura n'iki njye mamese? Ubu ngubu se aba yatose, yatohejwe n'iki? Dore maso nari twanjye njye mbyumva, hanyuma njya kuryama nifata agatotsi akumva mweee bose bari Ese zabaye. Abaririza bayiki abarire bamukubise baba bagiye. Umuserera n'umwana uriya kunagana n'umwana. Ngana se n'umwana kari kari n'umuntu mukuru. Njye twe nanjye byumva jyenyine, nanjye two utabyumva wowe wisinziriye zimfasha, ahubwo tuzaba tuganira. Ubwo naraje nje ngeze ngiye kumubaza icyo yabaye, numva arantutse, ndigendera, ndisekera, noneho ndabyihorera, ndigendera. Mwawe uswe mwe muri mubi. Agatwirira. Agashwi ni Uwo nawe uri Ariko agashwi. None none wa mukobwa we, none usigaye nawe unsubiza. Ntagusubiza, ngomba gusubiza kubera utambyaye we. Ubu kubera uri kubona ukuntu mama arwaye usigaye unsuzugura. Ngomba gusuzugura kubera utambyaye. Nta muzongera kuntegeka guhera uyu munsi. Uzi n'ikindi, tugiye guhangana none hari kuza kansakuriza. Misari ahubwo warashinga yeee. Nkora imirimo saha ni mu rugo rwawe, nzakwira iby'iwanjye. Ariko Ariko gashe njya no kunshingaho. Ariko wa mukobwa we koko wabaye. Ibyo birenge byo kwihera. Ibyo birenge se bisa Ariko ubu buswi umva, ndavuga ngo muhite mugenda mujye kuzana amazi vuba. Umva, hari akazi kari kunsaba ibiryo karambura use mbigenjenera na chéri wanjye siko dufitanye gahunda, bakaba bansuzuguye. Ubu koko kamaze nekere mama, nimutekera mama. Ubwo ndagarutse ubwira n'ikindi, nta kindi kintu uzajya gukora hano, kandi we ntawe uzajya kuntegeka. Umva, none kanyenyere duhangane. Wajya Umva, ugategera se. Guhera ubu ngubu uzajya ni inzoga uteka nkugaburire, ntuzongera, sinzongera sinzongera ibyo natetse. Ntabwo nzajya kumenya isafuriya iteka iyo ari yo. Sawa. Ntabwo nzajya koza Umva, ibyombo. reka mama arya azakira. Umva Kariza, mva nkubwire rata nshuti yanjye, sibyo? Waretse ugasigara utetse, ko chéri wanjye dufitanye gahunda, nkajya kureba chéri. Ibyo byashara ndigende, mbabarira. Ariko mwana we. Cyandazaga ku nkeke ijoro ryose, wakibonye? None se kiba kirwaye kuva ryari kugeza ryari? Kuva ryari se? Warantaye, wifatira uburiri bwa wenyine, unanirwa kunyomora muri iyi guma mu rugo, ariko nari nkubonye. None ngo nakirwaye ryari? Ubu ubaye utarafashe uburiri bwa wenyine, uyoberwa igihe narwaye. Ariko nyandika, iki kintu wakirwaye cyane? Nakirwaye ryari se? Si wowe wantaye ugasasa ubwawe. Reka ndebe, reka ndebe, ntabwo nabyumva. Fata buhoro se. Ntabwo nabyumva. Ntabwo ari ikindi cyakuryaga, ntabwo ari ikindi, ntabwo ari ikindi, ntabwo ari ikindi. Wowe byarahaye se kunyomora? Nakina Sun City, Nyami byose, Baobab, Mille Collines, Méridien, Diplomate, Rebero, l'Horizon, Village Urugwiro, Isimbi ndetse na Total. Uzi ukuntu mama arabyine. Wahura n'iki mame se? Nsanga amashuka yatose, reka sinakubwira. Ubu ngubu se aba yatose, yatohejwe n'iki? Ubwo se nari maze natwe njye mbyumva, hajya kuryama nifata agatotsi akumva mweee bose bari. Ese abariza njye naraje, njye ngeze ngiye kumubaza icyo yabaye, numva arantutse, ndigendera, ndisekera, noneho ndabyihorera, ndigendera. Ko mwabushwe mwe muri mubi. Agatwinera. Agashwi ni Uwo nawe uri Ariko agashwi. None none wa mukobwa we, none usigaye nawe unsubiza. Ko yatambyaye. Ntabwo uzajya kuntegeka guhera uyu munsi. Uzi n'ikindi? Tugiye guhangana noneho. Reba, wisi wiriwe ahangaha, hari ikintu wigeze ukora? Ibyombo biranyanyagiye, ntabwo katetse ngo kari kuza kansakuriza. Nisari ahubwo warashinga yeee, naza nkora imirimo saha ni mu rugo rwawe, nzakwira iby'iwanjye. Ariko njya no kunshingaho. Ariko wa mukobwa we koko wabaye mvuye kubashaka ibyo murarya, uzi ko mama arwaye, ntabwo ari kujya mu murima. Ugasasa nk'umuntu uvuye guhingara, ugasasa nk'umuntu uvuye guhingara. None se mvuye he? Mvuye hera? Ubwo si ibyo birenge bivuye guhingara? Ibyo birenge se bisa Ariko ubu buswi umva, ndavuga ngo muhite mugenda mujye kuzana amazi vuba. Na chéri wanjye siko dufitanye gahunda, bakaba bansuzuguye. Ubu koko kamaze nekere mama, nimutekera mama. Ubwo ndagarutse ubwira n'ikindi, nta kindi kintu uzajya gukora hano, kandi we ntawe uzajya kuntegeka. Umva, none kanyenyere duhangane. Wajya Umva, ugategera se. guhera ubu ngubu uzajya ni inzoga uteka nkugaburire, ntuzongera, sinzongera sinzongera ibyo natetse. Ntabwo nzajya kumenya isafuriya iteka iyo ari yo. Mwana we, turwara dushondana, reba ukuntu maze kubakubita. Ubu yiba nabafashe neza simbatonganye, ubu ngubu abaje abamfashije nkajya kwisuriza chéri, basi nawe kumukura n'1000, ejo nkareba ko naguramo ibirayi. Ubu ariko nakundi byarangiye. Ari mu modoka cyangwa ku maguru, naratemberaga amanywa nijoro, nkareba za etaje, nkareba za villa. Papa nawe ukunda agacupa hariya, yikundira agatama kuruta mama. Koko umugabo akunda agatama kuruta umugore we. Ariko abagabo babaye abagabo b'iki gihe, ubwo nanjye koko niko bizangendekera ninshaka. Kutamenya no gukata ishu biri kunanira. Murumuna wanjye andushe. Erega nanjye rega ndi nyiraburyohe, mba nigire kwishakira abanyitaho. Ariko Mana, mama naramuka akize nzagushima pe. Ubu ngubu mba nigire kwa chéri, nikumbure n'akayoga. Sinseke papa rwose, nanjye ndagakumbuye, nanjye ndagakumbuye pe. Ariko se mbigenje nte? Ariko se waba usizeho umuceri, nkaba netse umuceri, nkaba nkata n'amashu, ntibyavamo. Ariko umva, urakariza ndahangana nawe, ntago nateka yagiye kubungera ngo abiryeho. Umva ye, nyiraburyohe ari bumbone, dore ko ari kwigisha na musaza wacu ingeso mbi.